Cyiza se kitigera icyasha, wowe nyenyeri imurika, bwiza bw'Imana mama wanjye ndagukunda, mama wambyaye nzakwitura iki? Ko wanyikundiye nkiri mutoya, mama wambyaye nzakwitura iki? Ko wanyikundiye nkiri mutoya. Ndabasuhuje ahantu hose muri mpande zose z'isi, mbifurije umugisha w'Imana. Niba ufite mama wawe, ako karimbo uzajya ukamuririmbira. Niba ntawe ufite, ihangane, Uwiteka arakuzi kandi agira neza. Abamama bacu bose baba baratubyaye, muba muri intwari ko muba mwaranyuze mu bintu byinshi, muba mwaravunitse, twarabavunnye. Nk'abana banyu tukwiye kubabwira ngo: "Mama wambyaye nzakwitura iki ko wankikundiyemo nkiri mutoya?" So rero nihanganishije abantu badafite ababyeyi b'abamama, mwihangane kuko mu isi niko bimera. Rero ni ubwa mbere Mutesi Jolly yerekanye mama we umubyara mu nda. Abantu benshi ntabwo bari babizi, ntabwo bari bamuzi, ariko abantu ku mbuga nkoranyambaga nagiye kubona mbona baratunguwe rwose, bavuga ati: "Wow, cyaze Mutesi Jolly afite mama we mwiza." Rero ndagira ngo mbahe ikaze muri kiganiro cyacu kugira ngo turebere hamwe, tuganire Mutesi Jolly yageze ku bintu ki, ni muntu ki, ese abaye hati. Mbahaye ikaze rero mu kiganiro cyacu kugira ngo tubashe kuba kuganira. Niba ari ubwa mbere ugeze aha ngaha, kora hasi na subscribe kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi mu biganiro byacu byose, bitazajya bigusiga. Njye muba muri kubana nitwa Joy cya Joyce, yose nayanjye. Mbahaye ikaze kuri Doris Hub, mbahaye ikaze rero. Rero Umutesi Jolly murabizi mu minsi yashize yuko yujuje inzu ya miliyoni 100, ya miliyoni 100. Abantu rero ku mbuga nkoranyambaga baravuze ati: "Ah, uyu mukobwa ra izi miliyoni azikura hehe? Aya mafaranga yakura hehe se? Bigenda bite?" Murabizi yuko ejo bundi mu gitaramo cya Platini ndetse na Nel Ngabo n'ubundi naho yatanze amafaranga miliyoni 10 kugira ngo bazamure imiziki yabo. Rero ku mbuga nkoranyambaga abantu benshi baba batunguwe, batanga bavuga nti: "Mutesi Jolly ni indwanyi." Rero njyewe mba nifuza kuzagera urwego ngeraho nka Mutesi, ariko ntarwo nabona. Ubu se narukura hehe? Narwo nabona. Ariko Mutesi Jolly niwe mu minsi wabaye Miss Rwanda 2016, na n'ubu ngubu atarazima. Hari abandi ba Miss rero babaye aba Miss b'u Rwanda ariko bazimye. Turavuga kwa kundi baba batagiye bagihitinga ku mbuga nkoranyambaga, ntabwo baba bagihitinga ku mbuga nkoranyambaga. Ariko Mutesi Jolly akurikirwa n'abantu kuri social media zo zose, nk'uko akunda gukoresha Instagram, akurikirwa n'abantu benshi cyane. Rero ntabwo yabura amafaranga. Murabizi rero mu minsi yashize hari umugabo bavuze ngo bari mu rukundo witwa Rugumi Saidi. Ni umugabo wo muri Tanzania w'umujeje tafaranga, umujeje tafaranga. Rero mu minsi yashize mwari muzi ko ngo bari mu rukundo, ariko amakuru nabashije kugeramo indani ni uko Rugumi Saidi iwabo na Mutesi Jolly bamwanze. Ariko se urandebera uyu mubyeyi wa Mutesi arangana nk'uwo nka Rugumi Saidi, none amushyingira umukobwa we? Ibyo bintu birashoboka mwa Banyarwanda? Ibyo bintu birashoboka? Rero amakuru yaratangajwe, amakuru aravugwa, amakuru arahwihwisa, ariko Mutesi Jolly we yaraje aravuga ngo bavuga batavuga nta kizambuza kudakora ibindimo. Rero mu nzu ye, nk'uko mwagiye mubibona ku mbuga nkoranyambaga, inzu ye rwose ifite n'ikibuga cy'indege, aho indege izajya imuzana izajya iparika. Ariko murabyumva, izo miliyoni 100 zose, miliyoni 100 ni amafaranga menshi cyane. Rero yaravuze ngo: "Njye ngomba kubereka, ngomba gukora agashya nkabereka inzu yanjye." N'ababyipostingi, abantu rero benshi bateraho commentaire rwose. Inzu ya miliyoni 100 muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda, umuntu ufite miliyoni 100, miliyoni 100, ha, ayo mafaranga ariko murayumva? Aya mafaranga murayumva? Kugira ngo uzatunge miliyoni 10, miliyoni 20, miliyoni 30, miliyoni 40, miliyoni 50, Nyagasani tabara itorero ryawe he! Abantu bafite ayo mafaranga baba ari abakire byatari. Rero we rero arenze kuba umukire, arenze kuba umukobwa waharaniye kuba umukobwa witeza imbere, yabaye Miss w'u Rwanda, agera ku bintu byiza cyane, agera ku byinshi byiza cyane. Ni umunyabwenge, afite uko yoroganiza ibintu bye, afite uko agendesha ibintu bye. Abigendesha gakeya abantu bakatungurwa, abigendesha gakeya abantu bakavuga amagambo menshi cyane, bavuga nti: "Ese yabikoze ryari? Ese byagenze gute?" Ariko uyu nguyu niwe mukobwa wa mbere muri gihugu cy'u Rwanda ubashije kuba wakwiyubakira inzu ya miliyoni 100, inzu irimo n'ikibuga cy'indege, irimo na pisine. Pisine niyo nta birenze, ariko noneho inzu irimo n'ikibuga cy'indege, murumva rero yuko ari ibintu birenze, ari ibintu bitangaje. Rero ubwo yari yatashye ubukwe, Intore Masamba yari ihari, menya ari ubukwe bwa musaza wa ino. Intore Masamba yari ihari, umukobwa w'umunyarwandakazi rero nka Mutesi Jolly ntago yaburamo, kuko ni umukobwa mwiza, umukobwa ufite ikimero, umukobwa w'inzobe, umukobwa ukeye, umukobwa w'umusirimu cyane, ntago yabura muri ubwo bukwe. Rero ubwo yari arimo abyinira ku ruhimbi, yahagurukije mama we, aramubwira ati: "Mamayi wambyaye, nzakwitura iki ko wanyikundiye nkiri mutoya, ko wankunze urukundo rutagereranywa? Uri mwiza ma, uri mwiza cyane." Rero muri kumubona, umubyeyi nawe yishimiye umukobwa we, umubyeyi nawe yishimiye umukobwa we mwiza afite kandi w'ikimero cyiza, umukobwa ufite amafaranga, umukobwa ufite byose atifuza. Ntabwo ajya yifuza kuko nta na kimwe adatunze. Hari abahungu benshi cyane, simvuze ngo abahungu, hari n'abakobwa benshi cyane arusha amafaranga, hari n'imiryango myinshi uyu mukobwa arusha amafaranga, kuko erega afite amafaranga menshi, afite amafaranga menshi cyane kandi ntawe yinginga. Ntabwo tujya tumwumva ngo yakoze ama vlog, ngo yatonganye, ngo yagiye mu biki. Oya, we yifitiye ikintu bita amafaranga, afite ama business, ageze ku bintu byinshi, ni umunyabwenge, afite amamodoka menshi, afite amakampani menshi, afite ibintu byinshi cyane. Rero ntabwo wamwigereranyiriza wowe umeze nkatwe twese twigendera. Ngahe nguko rero, mureke minira ahangaha, mbifuriza umugisha w'Imana, amahoro y'Imana abane namwe kuko ejo nuko bukeye. Murambasabira ibyiza gusa, murambasabira kugira ngo mujye muhaha muronke. Niba uba utameze neza, jya wihanganira ubuzima urimo, kuko ejo n'ejo bundi ubuzima urimo bushobora guhinduka, ukisanga nawe uri ahantu heza, ukisanga nawe uri ahantu harenze. Rero ibintu by'Imana biratungurana, ntugacike intege, wowe ujye ukomeza ugerageze, ejo cyangwa ejo bundi bizemera, ejo cyangwa ejo bundi uzisanga nawe uri ahantu heza kandi ahantu harenze. Bye bye, ndabakunda cyane, umugisha, amahoro, amafaranga bibane namwe.